nyakubahwa Musenyeri mu ijambo ryiza abari hano twese turanyuzwe waduhaye umuyobozi w'uru rugo ngahakubere kandi n'ukuri ashumbye neza izo wamuhaye ndagira ngo mwongere amashimwe cyane kugira ngo dutumire umwe mu bahize ari izi hanyuma arangaza imbere urungano ubwo abahize bose mu rungano hanyuma afatiye umwanya awukoreshe kugira ngo atugeze mu butumwa Não há tempo de fazer
nome qua quali sono intatti vengono non c'è un altro motivo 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 non c'è un altro Unindo nimba narwamaga urumba ubonate kundakati wari matagatagati tunde mwenzi nawekwaje kubabara ni abana b'ibirimi bana abana b'ibirimi ukubarimu kubwa ukaza kubena ni ko kudasabira abana kudasabira abana ngo tubya jali kupanda ari kikini ahanga kubageze kwasanga hari kanze n'umwami Kari beria sekali, setiap beberapa hari, dah jadi lagi lah. Lagi ni mungkin yang banyak aja ye, seminggu ni tu biasa. Kalau ni banyak aja. Mana, mana kaga, wakar minggu ni beria setiap beberapa hari, parti kami, kau ada beriero, kaji tu gombak tu di Perancis. Uli bi mrugo na Fransa na bi jeti. Uani wa kuti kuga wa kafabika. Agafuni. Owe bisani ya kuga na kuteti. Bena sasa zagana na kuga na ga. Na ndio kuga na ga na habu. Uwe na kuga na di Fransa. Kwa moro moro. Kile mechi gani na chiji di Fransa. Anga Fransa anga wa mweza. Wali mkuru jito jamiuka. Kuji za Fransa neza. Jadi, nampak ni baru mulai baru hari ketemu muka dewa tu, arwah itu pasti jauh. Pasti jauh. Muka itu juga, kalau mau nampak ni, masih boleh lagi. Arwah yang emosional. Kumpul tu, nampak tu kap tak? Muka gahir gahir ni. Meri, meri. Meri, sedikit tu sehera. Pasti jauh. Orang di nasib orang sengan itu. Kita gomba na. Nacirehe, nacigari, bukan mati nacera, hari misi, kamu kami misi ni nacigari, misi ni agama magana, misi ni azaza, misi ni atisigo, misi ni ruhambe, ini kumba, misi ni amiba, misi ni ya zanza, misi ni ya guaza, hari mana nyul, nikaya tertolak haga, hari kumbungungu misi ni agama ini jaga, ngalah nawan ini. Wetara tu nak caya juga. Awal pun betul huria, hingga warga tanda terlalu muri di bawah tu pun betul huria. Wuna awak anak visa azal terus muri ni. Awak mungkin ada apa kerja tu? Nabi memba. Hari ko baca tu sekarang betul apa juga itu nyandu. Waktu sekarang ni mahal ni barang bukti saja. Sebagai sekarang ni orang ni ramai ni, mana ada sih? Hari ko, kau aje yang bersama visa kan? Kau kau itu kau ini apa? Bambe ibu amagana, kau tu dengan tu ibu amagana. Kau aje itu, kau ini hanya gombal kita aje ya, ia sebenarnya tu besar. Barazanya, bukti taka sijilmu. Grecolatine, setiap preparatoire, la sixième primaire, kita juga punya, kita kas, seminario, itu, itu yang apa yang awak yang kubeli saja, kubeli aku, ini gua magana, besar, tu kita muka jadi, waktu zaman muka jadi, menjunggu, itu kan, besar, jalan pun, nampai siapa ni, ayah awak mesti kalah. Wah, harga ni ada kritis. Wah, kuat ni ada kritis budget. Kalau duit tu, naga ni kritis ni aku hebat ni. Jadi, nanti lah, tak minta kan? Aku akan kritis kalau ada yang mira. Ikan apa? Ikan tuar ini siapa dia? Ia ni, jadi jadi. Kalau ikan apa? Ia kawan aku. Kalau ada yang kau mungkin mateka. Jadi jadi jadi. Jadi cara ikan apa? Majenda, apa perlu hari bahari kan, bismillah juga, bismillah juga, nak buat kurayo, buat setiap peraturan,
nasize primeri batizaga hano turahiga ariko abasize primeri turagiye kujya muri secondaire preparatoire bana sisi ngo gitandukanye baba bajyana ku nyuma nabi Kigali na Rulindo babatwara ikabwari twebwe kuko na secondaire preparatoire yose nitwe twatangiye Good year, maybe a part of the fire. I don't know what to do. Aha rero uretse ibyo nagiriye muranda ngo mbavuze mu buryo bw'izina ryanjye ibyanjye si ibyanjye rero ni naturukaga hano urabahage natukaga hirya ubwo twavaga iwacu Kisiguro n'amaguru sinzi niba muhareba kuva mu Mutara Gatsibo tukaza n'amaguru abana tukaza kwiga hano icyari cyiza ye iki gihugu rwanda rwari u rwanda aho wageraga agira impanuka aryama heza ariko heza hayesikuna bose bamusasiraga ikirago n'imisambi bakaduha ibijumba ukarya yewe nahitwaga heza nabona arabusagika nafenda aho bafite amata cyangwa batayafite bakakuraza mu gitondo bakabaherekeza cyane cyane muri iyo misozi y'inyuma kuko ari yazakinira n'ahandi twanyura twanyuraga mu gitondo hakiri igihe kuko twabaga turi abana batatu bakareba bagashaka umugabo mukuru akaduherekeza byagera nka saa tanu mbere tuguyeho agasubirayo ariko abantu bose babidukoraga ntitubazi nubwo icyo gihe abantu bari abantu beza abanyarwanda isuge twari tumeze tumeze neza nicyo nicyo nahigiye nkajya kugenda mu misozi tuza nkamenya ko abanyarwanda baba abantu beza umuyobozi w'uru rugo arakoze nyakubahwa musenyeri mu ijambo ryiza abari hano twese turanyuzwe waduhaye umuyobozi w'uru rugo ngo ahakubere kandi ni ukuri ashumbye neza izo wamuhaye ndagira ngo mwongere amashyi menshi cyane turagira ngo dutumire umwe mu bahize arize hanyuma arangaza imbere urungano ubwo abahize bose ni urungano hanyuma afatiye umwanya awukoreshe kugira ngo atugeze mu butumwa urakoze MC urakoze ariko reka mbanze nanjye ntangire nshimira ariko nibagiye bya protokole musenyeri yawe nari mvuye kuba yawe nahereyeho nyakubahwa musenyeri na bagenzi bawe b'abapadiri nibagufasha muri iyi mirimo mu ishuri n'abarimu n'abandi bose na meya wo muri kino gice n'abandi n'abana ariko nanjye ndatangira nshimira nuko maseri
yabikoze ndabanza kwishimira rwose cyane icyo nishimira kizira kindi nari benge ntabirekana andi ategereje kwerekana nitereza abantu babishyira bashakisha za sade zawe ndashoboye nari natekereje ikindi nyine nimba se kuva aheruka kera nimba abantu benshi n'ipoti aje ntiyantinyaga abasaza ntabagishyira ndabona n'umupadi maze gupadi mukuru niwe padi mukuru bazara abana beza bombi ari padi mukuru ari mubikira uyoboye ishuri baraza turaganira baranseka nari mwabaza mbese ariko kwinezwa ry'iyo abantu bose bavuga burikira nibyo ni usanga atariho baturutse niba ari abanyamimba gutaza nanjye nahererwaga nimba kera bakigira urukiga nanjye ko urunyamugi rwateye hose rukarangiza isi n'ubutaka ndabashimira kuko barangiye nkanda no kuzabaza nsimaze n'iki niba ari masenge yigeze kumva nkivuga nkivugira kuvuga nkivuga batuma rero ngaruka ahantu nabaye nabaye mu gihe cy'umutoza iteka ubuzima ugenda hagoye bari gutandukanye nk'uko nari gusa nawe ukunda kuva mu mutwe ahantu hameze hatya nko mu kigega ukaza mu rutiga uko biri hejuru mu gitondo narahageze tukaje nijoro tukubwamagana hanyuma ndebye mu idirishya iwacu baratukuraga mu misozi y'ikiga iravunika itatu ndebye mu idirishya mbona akabuye mbona igi hejuru mbona kandi ubundi buriya musozi ugiye kubona aho wicaruka kujya hejuru ndareba urumva nibyo byatangiye no kunyereka natangiye kubona ko indi si navuye ahandi ariko uretse ibyo byo kuganira ko nabonye indi si ahubwo nyine ahangaha twaraje niho hatwigishije kuvuga igifaransa urumva twari icyo bita iherena nuko ntabwo mubizi iherena icyo gihe cyari kibimeze mu mwaka wa gatandatu ariko iyo wagarukaga mu rugo bumvaga ngira ngo ni nk'uko bumva abavuye muri univerisite iyo ibutare kera ikirimo kuko mu rwanda icyo gihe hari imyaka ya gatandatu icyenda gusa buriya nk'amajyepfo basanzwe baturutse ubwenge bakagira atandatu amajyaruguru hakaba rurindo nemba na rwamagana urumva ubwo natwe kuza kandi muri mu mwaka wa gatandatu tuje muri interina aho twagenda babaga kure abana b'interina twari abana b'interina ukumva yuko kuva twaza twambaye na nimfo udasa n'iy'abana udasa n'iy'abandi bana ubona ko byari igitangaza ariko kinini ahangaha tuhageze turasanga hari twazanye n'abandi bari imbere yacu bari muri seteri korikoratwari ndaza kubibabwira babwire n'uko nemba nimwe mwabyaye seminari yo ku rwese kuriya nemba niyo yabyaye mu mwaka wa karindwi wari imbere yacu seteri korikoratwari twari turi hamwe twageze rero tukajya tugomba kuvuga igifaransa umuntu wivuye mu rugo nta gifaransa ntawe wigeze ukivuga wananiwe kukivuga bakakwambika agafuni ubu rero dutangira kwiga no guteteka mbe narasakuzaga narakubaganaga ntangira gukubagana ntabwo kubera ko nabaga nta gifaransa ariko buhoro buhoro kigenda kiga niho nakigiye igifaransa ahangaha
twasanga abarimu beza abarimu mukuru Gido Ndibuka atwigisha gufata neza Gido n'abandi barimu bari barahaje dufite n'umupadiri wacu Arubeli Masitajyaba batashya batwigishaga abarimu n'abandi bashyizeho imbere ubona abana bizaza bakuru bibi aho mu murera bavuga ibyabo nta bimemba ariko bakaduseka ngo turavuga ikinyanduka baturushaga n'amahane baradukubitaga tugateseka nkabyo niyo narazanye niyo nayatsinze ariko twagira ubuzima bwiza cyane kuko twari tuvuye inemba bambe i Rwamagana kuba tuzanye batukuye i Rwamagana twavuye ubu ni niho yagombaga gutangirira ya seminari yo ku Rwesero barazanye tubitaga sixieme grecolatine sete preparatoire na sixieme primaire biteguye kuza kubaka seminari yo icyo gihe ntabwo yabaga iyo ku Rwesero yajyaga kuba iyo ku iyi Rwamagana gishari tugira umupadiri batuzanye umupadiri w'umuzungu witwaga Misaki yaravuye mu ntambara y'isi ya kabiri yari yarabaye umusirikare wahagaranaga agakubita urushyi wakubagana agakubita umugeri abantu bitondaga nari tuzi niba avuye adakubise nagerayo atabwitaga ariko abakuru muri twe baragenda babwira Kabgayi kuko twari diyosezi ya Kabgayi tuyari diyosezi kandi Kabgayi yakabanaguye ubwo rero no kubabwira mu mateka na diyosezi ebyiri ubwo rero cyarari Kabgayi baragenda abakuru bari bahari babizi barabivuga babimaze none badukurayo ubwo seteri preparatoire na sixieme primaire batuzana hano turahiga ariko abasize primaire tugiye kujya muri seteme preparatoire banasize ibigo bitandukanye baba bajyana ku nyungu n'ab'i Kigali na Rulindo babatwara i Kabgayi twebwe ndetse na seteme preparatoire yose nitwe twatangiye ku Rwesero buriya n'iriya etaje nitwe twayubatse buriya rero nimba nimwe mwabyaye Rwesero kandi iyo kaminuza y'ibyaro Musenyeri Nyabyumve ni nayo yabaye seminari ya mbere habayeho diyosezi ya Ruhengeri ariko nyuma aho mukuriye ngira mu gihe abandi ihumbira iraba abatwara ayo ni amateka ariko urumva twatangiye turi ubundi tukiri muri ya Kabgayi ariko bategura gushyiraho indi nta kigihe bazitaga vikariyata cyahise yitwa vikariyata apostolika diyosezi nyuma yaje kujyaho nyine turi ku Rwesero ariko banasise banyihamwe ko nari wagaturi hamwe yaragiye ku Rwesero ahantu rero uretse ibyo nagiriye murandenga mbavuze muvuge n'izina ryanyu mbivuge n'ibyanjye si ibyanyu mbuga ni naturukaga hano muri abahanjye natukaga hirya kure ubwo twavaga iwacu Kisiguro n'amaguru sinzi niba muhareba kuva mu Mutara Gatsibo
mukaza n'amaguru abana tukaza kwiga hano icyari cyiza rero uti y'urwanda rw'urwanda aho wageraga wagira imana ukaryama heza ariko heza hayi ifite na bose bose bagusasira ikirago n'imisambi bakaduha ibijumba ukarya yego nahitwaga heza none aragusaga ikinasenda aho bafite amata cyangwa batayafite bakakuraza mu gitondo bakabaherekeza cyane cyane muri iyo misozi y'inyuma kuko ari yazakinira n'ahandi twanyura twanyuraga mu gitondo hakiri igihe kuko twabaga turi abana batatu bakareba bagashaka umugabo mukuru akaduherekeza byagera nka saa tanu mbere tuguyeho agasubirayo ariko abantu bose bari dukoraga ntitubazi nubwo icyo gihe abantu bari abantu beza abanyarwanda ishije twari tukiri beza tumeze neza nicyo nahigiye nkajya kugenda mu misozi tuza nkamenya ko abanyarwanda baba abantu beza icyo gitekerezo cyatumye cyarakigeze no kumfasha mvuye aho twari twarahungiye muri uganda ngiye i burundi nageze nashatse kunyura kacukumba baranga noneho mu mirenge ya tanzania ahantu nagendera nkareba ese ndarara y'ibuka byawe kandi nta n'amafaranga mfite bivuga ko najyaga mbiye mu mutara nkaza kwiga indemba ubwo abanyarwanda bahagaza nawe ubundi umunyarwanda umunyarwanda akakwakira undi mahanga rwose yarakwakiraga bari batarabana na bo akakwakira akaguherekeza akagushakisha imodoka ukagenda ubwo nanyuze muri tanzania nawe ari uko ngenda ninagera i burundi biyibutsa rero hano inembo ubwo nagendaga mpageze murumva rero mwebwe mwambuze ngo mbavuge ntacyo mbavuge ntacyo mbavuge cyokora ndabashima rwose icyo mbashimira nshimye gurupe yacu ryatsinda ryacu banyimukije akaririmbo twajyaga turirimba twicaye hariya tureba umupira ahangaha n'imbuto byayo n'imbuto byayo irabyiriye rero twajyaga turirimba ahangaho abakinnyi b'umupira ndabibuka hari umwarimu witwa petero wakinaga mu wa kabiri ndabibuka hari ruganzu wakinaga mu izamu burugumesitiri karekezi birongera bihagaritse reka tunapfa byanze icyo nibuka ntabwo no kubasetsa ku bya kera ari igihe tutajya mvuze ngo abanyamupira ntibambare inkweto kuko badakwiye gukinisha ibirenge kuko bashaka kugira ngo bajye bajya gukina n'abandi babambika inkweto za godiyo barazambara ariko umuntu yajya gutera umupira akumva atari bukoze ikirenge agakoramo inkweto akongera akambara inkweto ibyo ni basetsa ubwo inkweto ya mbere nayo yambariye i bugande ahantu hitwa kanoni icyo gihe cya kera inkweto ntawe azambaraga ntibasetsa ntibuka uyu muntu waririmbaga neza rugamba ni mureba rugamba ari umufurate mukuru wacu ari ushinzwe amashuri nta nkweto yabaga afite yagendaga ikiri kibuza yuko twagendaga gutera umupira yambaye ibikanzu nta nkweto noneho naje kubaza nyuma gato inkweto n'abapadiri bazambaraga babaye abapadiri igihe barafarati ntabwo bazambaraga urabona ni guseka abagabo bakuragamo inkweto ngo bagere gute niyo gihugu cyacu cyari kigeze muri icyo gihe aho hose twagendaga byari amaguru kugira ngo niyo baduha inkweto bajya kuyikuramo ukayigenda ku rutugu wagera ku ishuri akaba ari kuyambara bariya banyibukiza karirimbo turakaririmba bibuka rwose ko twakaririmbaga twicaye hariya tubwira abo baje gutera umupira rimwe na rimwe bahabagayo batera ruhengeri yahaze na rwaza ubundi rurindi kaza kwakinira nibyo ngenda nibuka
Amateka kandi bazakomeza kugusangiza.